mwihorere yakomennyeho amazi biki birarangira. Yarampamagaraga akambwira nkamuhamagara, ntabwo hari kuhamagara ibintu birenze 500 igihumbi, kujya kwa Innocent cyangwa kujya kwa muramu wanje Sadonda. Sorry nimba bo okay. Sorry bas. Nakundi yangane b'umuntu w'umugabo. Igitekerezo wagize cyo kunyifashisha kugira ngo tubashe kugera kwa mushiki wawe uyu munsi ntago biri bukunde ko turi bugere sibyo, ariko ndakwizeza neza ko ngiye gupanga umunsi wanyemereye tukajya uyu munsi. Reka mushiki wawe uyu munsi ntago biri bukunde ko turi bugere sibyo, ariko ndakwizeza neza ko ngiye gupanga umunsi wanyemereye tukajya uyu munsi. Reka panga umunsi mushiki wanjye muto, ura niwe mutoya ukurikira Innocent inyuma. Nanjye wanjye haraye wenda amasegonda makeya, ariko yagiye hariya abayo baraganira. Dubai hari umumama ukunda kumfasha cyane w'imusanze. Hari n'abandi bantu bagiye batandukanye nakwirirwa mvuga ni beshi cyane, ariko abo ngabo bangira inama agerageza kubivamo. Mubwira ati nta kintu kire turukundo kuko nanjye narakunze. Yego mbona ko narakunze. Ufite umugore n'abana se wowe cyangwa? Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, songa mbere turabashyigikiye. Oh yes, reka nongera ngo ikaze wadukurikiranye kuri Innocent TV, muri kumwe na Nyashyo y'u Rwanda urwanya rwakazamu ibyisho by'Rwanda ndasaka mutatu wasita mugoroba samatera gakeka cyangwa gasamba ubundi wicara kuri Innocent TV wirebere byiza byinshi tuba twaguteguriye. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito nkuko muri kwibona. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka, no kutwandikira muri comment kugira ngo tubashe kugira icyo twongera cyangwa se ibyo tugabanya. Uyu munsi murabona umuntu udasanzwe kuri screen zanyu, ushobora kwibaza ngo ninde aje kuvuga iki, aje gutangaza iki. Turamuha ikaze avuga akamuri ku mutima. Umusaba imeze bite? Okay, bimeze fresh kandi bimeze neza nta kibazo. Urashima Imana cyane n'abantu bayo. N'abantu bari kwibaza ushobora kuba witwanira amazina yawe ninde? Amazina nitwa Fideli Elizabeth Imbuto. Elizabeth Imbuto Fideli. Abandi muramu wa Manzi. Abandi musaza wa Innocent. Ko numva ntunguwe se. Aya witungurukana uyu munsi, ariko ubutadeni bizakomeza. None se nibyo birimo ngiye wampamagaye sibyo? Mumagara kuri telefone ukenera ko tuganira cyane sibyo? Yes sir. Nagerageje kukubaza ibintu byinshi urambwira ngo uraza kubimbwira tugize ute turi kumwe sibyo? Nanjye nguikaze nkuko mpereze ikaze nabandi bose. Kumbe uri musaza wa Innocent. Amakuru nanifite no kuyo nkubwira ibintu byose. Washoboka kunenguha. Ari nawe ushobora kuba wanakuye nimero zanjye cyangwa se kuba warabonye mbakurikirana cyane, ariyo byatumye uza kundeba byanze bikunze. Mu buzima narakurikiranye ndareba njya nyuzamo ijisho, ntabwo ari keshi. Bitewe n'inshuti zanjye, bitewe n'abavandimwe, bitewe na famiye, bitewe n'abadukurikirana ku rubuga, nagiye mbona mu bitekerezo bimwe binyubaka, ibinsenya, ibinyubaha, ibinsuzugura. Ariko ngiye mu buzima busanzwe igitekerezo cyose ko ucyohereje ndacyubaha. Abasha kuvuga ngo mu bitekerezo bitanu ibyampesha agaciro ni bingahe, ibyahesha agaciro inshuti zanjye ni bingahe, n'umuryango narangiza nkareba ibyahaye agaciro umuryango wanjye, nabyo nkabyubaho, nkakuramo nibura 2/3. Ubundi ikintu icyo ari cyo cyose 2/3 bihabwa agaciro, haba mu matora, haba mu bavandimwe, haba mu muryango. Iyo ufite 2/3 bikubaha,
icyo cyonyine kiguteza imbere. Fidel, yes sir. mu minsi ishize nakiriye meri wawe agira ikintu avuga, agira n'ikintu abwira abakunzi bacu, agira n'ikintu ansaba. Uyu munsi wowe ni iki kikuzanye? Urumva uyu munsi wowe ni iki kikuzanye ahangaha? Ni icyo uje gutangaza, ni icyo uje kuvuga, ni icyo uje kubwira abantu? cyane Mary waramwakiriye, yego, nubwo yaje tutabiganiriye neza ariko akaza, yaraje ndanabibona ku mbuga, yego, kuko njye nabanje kumubuza ariko nza kubona kumubuza ku mwana we, ku muntu mukuru, yego, ku mukobwa we, yego, ari amakosa ntakwiye gukora imbere y'umubyeyi. yego, acaho araza ku rubuga, aza kuri kamera, muraganira. Ibyo yaganiriye njye nafashe umwanya njya kumufata ku yaruhukiye iwawe aho ko yarabimwiye ngo aba mu gihugu cya Uganda. Namubajije iminsi, namubajije iminsi yaramaze n'uriya mama, yego, nubwo nabaye Sarayi Gekara, ako mfite mushiki wanjye wakurikije inzobe ye. Ubwo ushobora kuyesura uri ko nakurikije papa. Abatazi papa, umbona wese, umuntu wese uri ku rubuga uri kundeba, yumve ko ari kureba papa wanjye. Ukunsa nuko nyine ari kureba papa wa Innocent. Papa Innocent, musaza wa Innocent, ni wowe. So nukuvuga ngo rero mama avuye Uganda cyangwa UG, kuri za mvugo z'uyu munsi nanjye nzibagamo. Mbo kubakurikiye mama nuriya waturutse Uganda cyangwa UG, aza mu rugo, yaruhukiye iwanjye. Nyuma yaho mushiki wanjye muto, ura niwe mutoya ukurikira Innocent, inyuma namubwiye ati rero mushiki wanjye muto aba hariya, mfata mama nkunda cyane buriya mama ntabwo byumva gufasha, bamuvuga nabi. Yes, ni ukuvuga ngo mama namujyanyeyo, baraganira, ararayo, nanjye wanjye yaharaye wenda amasegonda makeya, ariko yagiye hariya abayo, baraganira, nuko ari naho haba umwuzukuru wanyu. kara kantu nako mushiki wanjye muto buriya nako mwubahiye. Yego, mushiki wanjye muto yafashe umwanya aravuga ati ibi ntabwo nabyihererana, yere ibibazo bya buri muntu wese arabizi, ntabwo nakwirirwa mvuga cyane. Rero nyuma yaho yuko amaze kubibona, mama we buriya nawe ni umuntu uyu ugerageza gukurikirana ku mpande zombi, noneho ku bana biwe agufasha, wabimenya cyane. So rero ntabwo ari ukumwirata nuko mukunda, ndamukunda kandi niyubahwe aho yaba ari hose, navuga ngo niyubahe, atera sariyuti cyane rwose. So rero ubwo mushiki wanjye mutoya yafashe umwanya, ntacyo atakoze. Mama we yaje aje kureba umwana wa Innocent, arangije aje kumureba, barabonana, baraganira, ariko biba ngombwa ko mama ajya gusura Innocent. Hari ibyo twakoze mbere, waba ubizi waba utabizi, ariko byarakozwe. Agira byinshi avuga, agira n'ibyinshi asaba abantu. Wowe ni ingingo nyamukuru ikuzanya ahangaha ku iki kinyamakuru ni iyihe? Njyewe nagiye nkurikirana imbuga, nza kubonamo na nimero zawe, nicyo cyatumye nifuza kuguhamagara. Please abadukurikiye, abatubonye, ninjye wakwihamagariye cyane, ko nanafashe umwanzuro ko nazongera gukurikirana ibibazo biri hariya. Ariko mushiki wanjye ndamwubaha cyane, mama ndamukunda, Sadunda bikaba akarusho. Niyo mpamvu nifuje kugira ngo nibura niba bishoboka mbone ahari mushiki wanjye. Ese ahiririya hehe, abaye hate, bimeze bite, abaye hate n'umugabo wiwe, nubwo mbizi cyangwa nabikeka ko bitameze neza, ariko burya ibintu byose dushobozwa na Kristo duha imbaraga.
niyo mpamvu yaneye kuguhamagara. Nabonye nimero yawe mu kiganiro mureheruka gukora. Mama uramureba yaturutse hirya iriya hakurya y'amazi. Uyu munota niyo wamubaza ngo wasuye hehe runaka, ntaho yamenya, nta nubwo yamenya ibyo ari byo. Nukuvuga ngo nageze Nyabugogo ngo ntega moto ya 200 cyangwa 500 cyangwa icyatanu, ntiyamenya ngo moto yamagaritse. Ariko ngewe ubwanjye so kuvuguruza inshuti zanjye ku mbuga cyangwa inshuti za Innocent zangiriye inama, harimo abantu bagiye batandukanye. Hani Kanombe hari umuntu ukunda kungira inama nubaha cyane bita Jose. Dubai hari umumama ukunda kumfasha cyane w'imusanze. Hari n'abandi bantu bagiye batandukanye nakwirirwa mvuga ni beshi cyane, ariko abo ngabo bangira inama. Hari Fani bakunda kumfasha cyane mu biganiro. Rero no kuvuga ngo izo nama zabo zose ngerageza kuzubaha, nubwo zose zitaba nziza, nubwo zose zaba nziza, nkuramo nanjye zanjye zangirira umumaro. Niyo mpamvu nifuza kumenya aho mushiki wanjye ari, kandi ndabizi ushobora kuba utahazi cyangwa uhazi, ariko 90% urahazi. Ntumakanye urahazi. Ndahazi kuba mazi. Ahubwo se ngiye nakibaza ngo aho mama wawe dutandukaniye ntabwo yakubwiye ahantu umushiki wawe ari kurya ari kwakwijyanira? Inde mama wawe? Nyine reka nkubwire, mama wanje ibyo ntabwo nabirwanya. Ashobora kukubwira ngo naha naho, ariko uyu muntu umuhaye moto ngo ngeze aha naho, ashobora kutamenya kubera ko aturutse hanze y'igi hariya. Yaje hano ajya amumwohereza kwa mushiki wanjye muto. Nyuma yaho byabaye nabibonye ku mbuga. Nuriya nubwo yabimenya ashobora kutamenya neza, ariko ku nama z'abantu bose bakurikiye bagiye bangira inama. Nize inama bakugiriye ku bijyanye na famille yawe? Okay, urakoze cyane. Hari abantu bangira inama mbere yo kwitandukanya na mushiki wanjye, mbere yuko mushiki wawe niyumva ngiye kukubwira ibindi cyane. Sibyo, hari ikibazo? Nta kibazo rwose. Uwo ncumuza ambabarire, n'uwo nishimishaho ambabarire, abyumvuko. Hari abangirira inyuma mbere inama. Harimo umugabo uri Uganda, akamazina si ngombwa. Yarambwiye ngo mushiki wawe mwihorere, azakumva bigeze kure. Niyubahwe ndamwubashye, n'inama yiwe pe niyo. Hari undi mugabo w'i Burundi ufite nimero iherwa na 37. Uwo nawe yaranganirije arambwira ati rero uzahige abantu bakuruta. Ushobora kuba uri umurundi bamwita Pierre, ushobora kuba uri mutoya bigatuma muramu wawe atakubaha. Yego, iyo nama nayo niyubahwe. Hari n'undi muntu uri muri Canada, Dubai. Yarambwiye yari mu bihugu by'Abarabu. Yarampamagaye arambwira ngo ni uw'imusanze. Arambwira ngo uriya mushiki wawe ashobora kuba afite ikibazo cy'ihungabana mu buzima bw'urukundo. Uwo nawe namwubashye. Ariko arongera arambwira ati muramu wawe uriya mwihorere, yakumenyeho amazi biki birarangira. Nabyo ndabyubaha, ariko ubaha mama wawe ibintu arimo ashaka bimukorere. Rero mama nahise mfata umwanya koko mujyana kwa mushiki wanjye, kuko nge nta burenganzira namba nari mfite. Numvaga mu mutwe byaranze, nafite uburenganzira bwo kujya kwa Innocent cyangwa kujya kwa muramu wanjye Sadunda. Nyuma yaho ndavuga ati rero burya umutwe umwe wigira inama yo gusara. Reka nkurikira igitekerezo cy'abantu 30% cyangwa 90% ibyo bambwira biranezeza umutima wanjye cyangwa umutima wa mama, kuko nawe yari yishwe n'agahinda hanze.
yarampamagaraga akambwira nkamuhamagara, ntabwo hariya kuhamagara ibintu birenze 500 igihumbi cyahamagara. Ariko nawe bwiwe ntabwo yari yorohewe, yagiye gufata umwanya wo gutega kubera agahinda. Rero ku gahinda ntabwo ngomba kukamurekera, turagasangiye. Ariko uyu munsi nanejewe n'ikiganiro wundi wakoranye na mama. Rero kugira ngo nateje agaciro mama, nifuje kugira ngo menye aho mushiki wanjye aherereye. Yego. Niba bishoboka ndajyayo, niba bidashoboka nakunda, ariko ndakomeza amayigisha mpamenye. Numva ngo naha aho mbere yaratuye nagiyeyo nijyanye ndahabura. Mbonye wagiranye ikiganiro nabo, kubera ko mama ntabwo afite amakuru ngo yagiye mu mudugudu yu karitsiye. Ariko ngewe Kigali wenda imyaka yanjye nyemera kumenya karitsiye. Ushobora kumfasha cyangwa numfashe, ariko nkamenya ngo aherereye aha naha. Oya, nkuko wabinsabye kugufasha byo ni ihame. Kugufasha byo ni ihame, ubwo ngubwo nabyumvishe. Mane guhe umugisha n'abari hanze, n'abari mu nzu, n'abari mu gihugu, n'abari hehe, n'abari ku rubuga, n'abakiri abantu bose aho bari. Wumve ko nshimye Imana ko buri bumfasha. Ndagufasha. Ubwo mese numva ko umumama wa yava hano mutari mwakongera kubona. Ntabwo murongera kubona. Ashize igihe kirekire cyangwa hasije iminsi miremire cyangwa myinshi, biterwa n'iminsi wita myinshi cyangwa miremire. Gusa icyambere nuko mama yavuye Yuji afite impamvu imuzanye, kandi ngiye kumuterana ndi umuhungu we. Ni ikibazo, buriya nkunda mama cyane, ana makuru ufite. Ese uyu mukwe wanyu uramuvugaho iki ahangaha? Iyo umubwiye nishwa n'agahinda. Bose aho ubu ni icyo umuvugaho? Sorry nimba okay. Yashya sorry. N'abadukurikiye bayihangane. Sorry basi. Nta kundi. Ihangane b'umuntu w'umugabo. Ihangane b'umuntu w'umugabo. Sibyo? Ntabwo byashoboka, ni ibintu biba bigoye. Ni ibintu biba bigoye, ariko nyine ihangane tuganire, sibyo? Iki se wibutse ku mukwe wanyu kikaba gitumye ugira intimba n'agahinda ingana gutyo, ukaba utangiye kugira reaction iri hejuru? Nge rero sorry. Aya biragoye, ariko no kwihangana. Be strong umusaza, sibyo? Reka njye kukwereka kwa njye kwakwereka. Hari ijambo heruka kumbaza ngo niki nibuka kuri muramo wanjye. Reka ndikubwire wenda tugende. Mbo musaza muramo wanjye, mushiki wanjye n'abantu bakundanye mu buzima bwabo. Pe ubyumve barakundanye bigera ku rwego rwo hejuru, bigera hehe naho bakora ubukwe n'ibirori bitandukanye cyane pe, ibirori bitandukanye abantu barabibonye cyangwa n'abatarabibona bazabibona, cyane n'abatarabibonye babonye iby'abandi. Ariko mushiki wanjye yakunze Manzi, agerageza kubivamo, mutera intege. Famiye bamwe na bamwe barabyanga. Ndamubwira ati nta kintu kiri turukundo kuko nanjye narakunze. Yego. Nambona ko narakunze. Ufite umugore n'abana se wowe cyangwa? Nta mugore, ariko byabaye ngombwa twe kwinjira ku byanjye. Hari ikibazo gikomeye cyane ninje ku byanjye. Uzabikenera ko mubwira ibyanjye, nzabibona muri comment cyangwa uzabimpamagara umbwira ati tubwire ko byawe. Amabanga yanjye bajya bavuga ngo gahinda k'inkoko kamenwa n'iki yatoreyemo. Nanjye mfite agahinda kanjye. Rero ku ruhande rwanjye
Manzi ndamukunda uko uyu munota ambwira inyegeza abigira inshuti ze abigira ntabwo bizakuraho umugambi Imana yamuvuzeho. Uyu munsi wa none abantu bashobora kukwanga buri wese wakurikirana. Impamvu mvuze sorry ni ukugira ngo nari ninjiye mu ijambo ry'Imana, ariko uyu munsi wa none abantu bashobora kukurwanya, abandi bakaguhemukira, abandi bakakwimika, abandi bakakwimura, ariko wavuka nabi, warerwa nabi, wabaho nabi, wagenda nabi, wakena, waburara, waba umukozi wo mu rugo, waba umukozi ucukura tuwareti, waba umukozi urara ku maregori cyangwa se wicumbikiye, iryo ni icumbi rusange, ntabwo bikuraho umugambi Imana yakuvuzeho. Ushobora gukena, ushobora kubwirirwa, ushobora kubaho nabi, ushobora kwandavura, ariko ntibikuraho umugambi Imana yakuvuzeho. Icyo Imana yakuvuzeho nicyo duha agaciro kurenza icyo wakwivugaho. Rero dusoza, icyifuzo cyawe ni iki? Icyifuzo cyanjye, intego yanjye, nkeneye kubona aho mushiki wanjye ari. Ikindi cya kabiri, na mama nawe yahageze vuguvugu yihuta mu masaha ariya wabonye, ahava muri iriya minota yahamaze ntabwo ahibuka. Nshaka kuzazana na mama nkamubwira ati rero mushiki wanjye aho nagera, niyo byaba byagenze gute, ejo nasubirayo. Igitekerezo wagize cyo kunyifashisha kugira ngo tubashe kugera kwa mushiki wawe uyu munsi ntago biri bukunde ko turi bugere, sibyo? Ariko ndakwizeza neza ko ngiye gupanga umunsi. Wanyemereye tukajya uyu munsi? Reka panga umunsi, mfite akazi kenshi, reka panga umunsi tuzagende tumurebe. Umva nkubwire, ni inshuti ye? Ni inshuti ye pe 100%. Ese ubu kumubwira ngo musaza warashaka mereza basi ngewe na nimero yiwe, ntabwo ikipfa kuba icyo kimbazo mfite. Ni ubu uyu munota kumuhamagara akamubwira ati musaza warashaka kuguhamagara, byakunda? Ese uyu munsi kujyayo bifite ikibazo? Bipange neza. Nimero yawe se sinyifite? Nimero yanjye urayifite? Hari umugabo mperuka gusura inshuti yanjye, njya ngira umwanya nkasura abantu bafunze hariya Iririma. Kuwa gatandatu heruka nagiye gusura abantu 3, nagiye gusura umwe ariko biba ngombwa ko nsura 3. Hari umusekirite simuzi izina ryiwe, ariko nyihagera yarambwiye ngo ndabona nkuzi. Arambwira ngo ntabwo ni musaza wa Innocent. Ndamubwira ati yego ntabwo wibeshye. Saluti ndayikuye ku mutima wanjye kandi byaranejeje. Burya kugira ahantu bakuzi ntabwo warengana. Inama ziwe yangiye nawe ndazubaha, hari izo yambwiye. Iki kiganiro ntakibone ngo kimutungure, ngikoze nyuma yuko mvayo. Iyi channel sinzi niba yizi, ariko niba atayiza azayimenya. Ndagushimiye cyane, ndagushimiye, nkwizeza ko ngiye kubipanga tukazajya kureba nde mushiki wawe nta kibazo. Shimira n'umuntu wese wari udukurikiranye hano kuri Manzi Innocent TV. Bibutsa gukora subscribe ndetse no gusharinga ibiganiro byacu. Turacyari muri ya nzira y'umusaraba rero yo kureba kwa Innocent bimeze bite ndetse no kwa Sadunda. Turabakunda cyane, Imana ibambere.